Banyarwandakazi, Banyarwanda, bavandimwe, ndabaramukije. Nimusomesha Aloyizi ubasuhuza, umuyobozi n'umuhuza w'umushinga w'ubwiyunge nyakuri DVJP, umushinga wigenga utabogamiye kuri politiki y'amashyaka n'ubutegetsi, uharanira politiki mpuza Abanyarwanda n'ubutabera mpuza abantu. Mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka, mu nyandiko n'ikiganiro nahaye umutwe ugira uti abubatse inyabutatu ivuguruye nabo bayisenyeho, nerekanyemo ibimenyetso byatanzwe na bamwe mu Banyarwanda bubatse bakanavugurura iyo nyabutatu, nabo bagaragaza nkanjye ko ibice hututsi twa atari amoko mu by'ukuri nk'uko twamenyereye kubyumva, ahubwo ko ari inyibwamoko ya politiki nk'uko nakunze kubisobanura mu biganiro byinshi nkanabyerekanira ibimenyetso. Muri ibyo biganiro byose nagiye nerekana ko ayo nyirwamoko azagera aho agacika burundu. Ngitangira gutangaza icyo gitekerezo, bamwe mu Banyarwanda bakiyakomeyeho ntibacyakiriye neza. None uko iminsi igenda ihita, niko biri kugaragara ko politiki nyabutatu ikomeje gutsindwa. Tariki ya kane z'ukwa mbere muri umwaka w'2022, mu kinyamakuru Intambwe news.com hasohotse inyandiko ifite umutwe ugira uti Rwanda, Abatutsi n'Abahutu bazaba ubwoko bumwe mu mwaka w'2032. Icyo kinyamakuru kiragira kiti nk'uko twabigarutseho, bitewe na politiki yaranze u Rwanda, Abahutu n'Abatutsi bagiye bahangana ndetse ayo moko agakomeza kuba ikiraro cy'abanyepolitiki babaga bishakira kugundira ubutegetsi, bityo hakabaho kuryanisha Abanyarwanda. Iki kinyamakuru kirakomeza na none kigira kiti mu bushakashatsi kinyamakuru Intambwe kimaze iminsi gikora ku birebana n'amoko ahora ahanganye mu Rwanda, benshi mu baganire n'ikinyamakuru Intambwe bagiye bagaragaza ko mu gihe gito ino turufu y'ubwoko ishobora kuzaba itakibasha guhahira abanyepolitiki bo mu Rwanda. Umwe mu mpuguke zahungiye mu bihugu byo hanze yabwiye ikinyamakuru Intambwe ko we mu myaka irenga 20 amaze mu buhungiro, ngo yamaze kubona ko ibyo twirirwa turwanira twita amoko mu Rwanda atari ubwoko. Ngo ubushakashatsi kuri kino kibazo benshi mu baganiriye n'ikinyamakuru Intambwe bavuga ko uku gushwana kwa hato na hato kwa moko gushobora kuzahinduka amateka mu myaka 10 iri imbere, bagatanga impamvu eshatu zikurikira. Ngo impamvu ya mbere benshi bahurizaho ni iyi ngiyi: ukurikije imyaka ishize kuva ku ngoma ya cyami, benshi mu babaye ku ngoma zagiye zikomezwa n'iturufu ya moko ngo babaye abasaza, ndetse bamwe ngo bitabye Imana, bavuga ko n'ababakomokaho bakizera ko politiki igomba gushingira ku kubaryanisha bakoresheje amoko mu myaka 10 bazaba bamaze gusaza. Impamvu ya kabiri ngo ni uko gushyingirana no kwivangavanga cyane kw'imiryango iva muri ayo moko yombi biri mu mpamvu benshi mu baganiriye n'ikinyamakuru Intambwe bemeza ko mu myaka 10 nta muntu uzaba akibasha gutandukanya umuhutu n'umututsi. Bagaragaza ko abana b'imvange bavuka muri ayo moko yombi cyane ku buryo bizagora ko umubyeyi ufite amaraso avanze mu moko yombi azigisha urwango umwana we ku bwoko nabwo afitemo amaraso. Bakavuga ko babona mu myaka 10 iri imbere bizagora umunyepolitiki uwo ari we wese gucamo ibice Abanyarwanda yitwaje ubwoko. Impamvu ya gatatu bavuga ni uko umuvuduko w'iterambere benshi mu Banyarwanda, yaba abari imbere mu Rwanda cyangwa abari hanze, ubu bibagora kwigisha abana babo umuco, ururimi n'amateka, kuko urubyiruko rwa kino gihe ibyo bintu batake bifitiye umwanya. Ababyeyi benshi baganiriye n'ikinyamakuru Intambwe bahuriza ko uretse no kuzabwira umwana we ko ari umuhutu cyangwa umututsi, kuba ari hanze
no kumubwira ko ari umunyarwanda nta mwanya abibonera. Izo nizo mpamvu rero icyo kinyamakuru gitanga kivuga ko mu myaka icumi abahutu n'abatutsi ngo bazaba ubwoko bumwe gusa. Tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kabiri nanone muri uyu mwaka, chaîne YouTube yitwa Indangagaciro TV yatangaje ikiganiro gifite umutwe ugira uti dukuye amoko muri politiki na politiki mu moko ahazaza haba heza. Nanjye rero nti dukurikije inyito y'icyo kiganiro birumvikana ko abagikoze bemeza ko ayo moko bavuga ari aya politiki, ndetse bakavuga bakemeza ko hakwiye indi sistemu politiki nshya nk'uko mbivuga mu biganiro ngenda ntangaza. Muri icyo kiganiro bakoze abo banyarwanda bari mu ishyirahamwe ryitwa Rajar, Rassemblement des Jeunes pour l'Avenir du Rwanda, n'abanyarwanda bari bo mu gihe cy'urubyiruko, bemeza ko rwose hakwiye kubaho indi sistemu politiki itari ubwami, itari na Repubulika. Nibyo abanyarumuri duhetse kuvuga mu kiganiro twakudukora kandi kizagira ibice byinshi cyane twise ngo urumuri rwo kurema inzego n'ubuyobozi bw'igihugu gakondo. Iki ni ikiganiro gishya twashyizeho kuri Radio Urumuri kizagira ibice byinshi. Natwe twemeza ko iyo sisitemu igomba guhinduka kugira ngo sisitemu y'ubutegetsi buriho ubu ngubu n'ubwabayeho kuva muri Repubulika ikwiye guhinduka kugira ngo igihugu kiyoborwe n'indi sisitemu nshyashya abanyarwanda bakwitekerereza tugashyiraho. Icyo kiganiro rero kiri kuri izo mpande zombi uko ari ebyiri, kirekeranye no ku byerekeranye n'amoko n'ingirwamoko z'abahutu, abatutsi n'abatwa, no ku byerekeranye n'icyo gitekerezo cyo gushyiraho ubundi buryo bwo kuyobora igihugu butari ubwami, butari na Repubulika. Ibyo bitekerezo turabihuje. Niyo mpamvu nifuje gufata bimwe mu byo abo banyarwanda babiri bari muri iyo association Rajar bavuze kugira ngo mbibumvishe, muze kwiyumvira, namwe muze kumva ukuntu ntatari jyewe gusa ukivuga cyangwa se abanyarumuri mujya mwumva kuri Radio Urumuri muri cya kiganiro maze kuvuga, atari twebwe tuvuga gusa ko abahutu, abatutsi n'abatwa ari amoko ya politiki. Ntabwo ari twenyine, noneho mwumvise ko mwaza kwiyumvira muri icyo kiganiro rwose ko abo bajene, abo mu banyarwanda bo mu rubyiruko muri association nabo bemeza ko ari amoko ya politiki, kandi bakemeza ko hakwiye kubaho indi sisitemu nshya yo kuyobora yayobora igihugu cy'u Rwanda. Nagira ngo mbareke rero mwiyumvire ibyo biganiro byose uko ari bibiri, ikiganiro cy'abo bajene ariko nagerageje guhina mu magambo make n'ibiganiro bibiri nakoze ariko nabyo navanyemo ingingo z'ingenzi zijyanye n'icyo kiganiro cyakozwe n'iyo association Rajar. Muryoherwe n'ibyo biganiro, murakoze. Uko nifuza ko twifuza ko wenda ngendeye no kuri Rajar atari nge genyine, nibura hakwiye impinduka nshya itari kuvuga ngo nihututsi ngo niki niki, yewe n'ibya cyami na Repubulika ngiye nabyo mbona biteye iseseme. Abantu bakwiye no gushaka ikindi kintu, akaba ikindi kintu kitari cyami, yego bagatekereza ari gatugomba gutekereza, kandi nta handi ibyo bitekerezo bishya bizava usibye mu bantu bashya, kuko cyane ifite amateka atari meza wacu. Ikurwana na Repubulika uyu munsi bavuga ngo ni Repubulika nayo si meza. Kuki tugomba guhora twizimba muri Repubulika? Kuki tugomba guhora twizimba muri cyane? Nibyo byandi nakubwiye ngo amoko yacu ari mu buryarya. Ari mu buryarya, afitwe n'abantu babikoze nk'umushinga, kuko akinishwa atari uko ari amoko akenewe, ahubwo akinishwa kugira ngo agere kuki ku ntebe y'ubutegetsi, kuri ya mbehe y'ubutegetsi. Abo bantu banayakinisha aribo b'abanyepolitiki, niyo bagezeho nyine baseriva cyangwa se bafasha ba bandi bo mwayo moko babegereye kugira ngo babugumane, atari uko bakunze iki amoko.
kuko nakubona mu murongo umukura muri ya mbehe yagezemo muri bya birya rimo araguhitana atitaye ku bwoko nabona undi muntu wo mu bundi bwoko wamufasha gukina umukino we muri cya kibuga arimo kugira ngo ikipe ikomeze iganye itsinde aramurokirita usanga nabayeho neza kurusha abandi bo muri ya moko ye to naho rero navugaga nti ubwo harubyiruko baba jene nabasabaga ngo nimucanira ubwonko ibyo bita gushyushya ubwonko mutekereza ikindi kintu kigize gute gishyashya gishyashya kitaribe dukine politike yo kuvuga ngo ni yihe sisiteme ni ubuhe buryo bwiza abantu bose bagira gute bagira agaciro kangana haba imbere y'amategeko haba imbere y'ibyiza by'igihugu haba muri buri kimwe cyose nkuko nagiye mbitangaza mu bindi biganiro mvuga neza ko amashyaka ya politiki ari amashyaka twazaniwe n'abanyamahanga uburyo bw'imikorere ni abanyamahanga n'abakoni babituzaniye tugomba kumva ko bitari mu mico w'abanyarwanda kumva rero bibananira nta gitangaza ko abanyamashyaka bacu bananirwa kuyobora igihugu cyacu bakoresheje amashyaka yonyine nta gitangaza kubera ko bitari mu muco wacu nabo rimwe na rimwe turabarenganya natwe abantu bo muri sosiyete sivile tugiyemo tukajya muri amashyaka ntacyo twabihinduraho niyo mpamvu tugomba guhindura imyumvire tukumva ko tugomba gushaka ubundi buryo bwo kuyobora igihugu tudakoresha amashyaka ya politiki gusa ibyo ni ibintu tugomba kumva ko repubulika nita repubulika cyane twamye dufite kuva muri umwaka w'1961 iyo repubulika ni repubulika cyane ni repubulika cyane gikoloni ni repubulika twazanye n'abakoloni n'abanyamahanga ntabwo uburyo iriho inzego z'ubuyobozi n'ubutegetsi ziriho ntabwo ari inzego zashyizweho n'abanyarwanda bivuye mu bitekerezo byacu ibyo nabyanditse mu nyandiko ndende nise impinduka y'ubwiyunge nyakuri ubwigenge busesuye n'ubwisanzure mu banyarwanda twongeye kubasuhuza kandi tubaha ikaze ku ndangagaciro TV uyu munsi turi ku cyumweru ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'2022 ku cyumweru iki ni icyumweru cyo mu ntangiriro z'umwaka aho abanyarwanda benshi cyangwa se n'abatuye isi bose baba bitegura uko umwaka uzagenda bari mu bikorwa bitandukanye ndetse banatekereza uko uzarangira indangagaciro TV rero ni umuyoboro unyuzwaho ibitekerezo bitandukanye ariko biganisha mu gusesengura ku byavuzwe cyangwa se bivugwa ndetse n'amateka amwe n'amwe aba yararanze abanyarwanda cyangwa se n'abandi ku isi ni muri urwo rwego rero ubusesenguzi tugira hano ku ndangagaciro bugamije guhindura imyumvire y'abanyarwanda cyane cyane hibandwa urubyiruko kuko buriya twasanze urubyiruko ari rwo moteri ibintu byose bishoboka akaba ari impamvu tubibandaho cyane ubusesenguzi rero ntabwo buba bugamije gusesereza cyangwa se gutesha ibitekerezo by'abandi baba batanze ahubwo ni ukurebera hamwe uburyo twabona ibisubizo birambye by'ibibazo by'abanyarwanda cyane cyane ko tuzi ko abanyarwanda bagiye barangwa n'ibibazo byinshi ibibazo byinshi bagiye bahura nabyo ntitwakwibagirwa ko hari n'ikibazo cy'amoko akaba ariyo mpamvu uyu munsi twumva ko twaza kuganira ku bijyanye n'amoko nk'uko bisanzwe rero ni njye Aimable Rukundo ariko akenshi muzi yuko mba ntari njyenyine nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye nawe yabasuhuza kugira ngo dutangire neza tumaze kumenyana murakoze nk'uko bisanzwe iteka wa mugane wa padiri ngira ngo iki ni igihe cyiza tuboneraho kuganiriza abadukurikira abadukunda tukaganira ku ngingo zitandukanye cyane cyane izi ndebana n'ibibazo abanyarwanda twamwe tubamo guhera kera kugeza uyu munsi nkaba rero nsuhuza abadukurikira bose inshuti zacu n'abazatwumva mu gihe kizaza nkaba nishimiye kubana nabo tuganira ku buryo twafatanya mu gukemura ibibazo by'abanyarwanda uyu munsi rero Aimable nk'uko bivuze tukaba turi buganire ku kibazo cyazonze umuryango nyarwanda kuva kera nk'uko babivuga kuva u Rwanda rwaremwa ikibazo cy'amoko yaba yatuzi asanzwe magari hutu tutsitwa ndetse n'andi arya yo mu muryango ngo abanyiginya bega basinga ibintu nk'ibyo ngibyo
kuko biri mu bibazo nyamukuru bituma abanyarwanda bari mu bibazo bari mu bu ariko bidatangiye ubu byahozeho na kera bo mbonereho wenda gusaba badukurikira nkuko ubisobanuye neza uti ntabwo ariko turi abanyamoko ahubwo nuko yurebye icyo kibazo n'ingaruka kitugiraho uyu munsi kandi kubera ibibazo cyagiye giteza binakabije twavuga nka genocide yakorewe abatutsi ndetse n'ubundi ubwicanyi bwagiye bukorerwa abahutu nabwo babikurikirana bari hafi cyangwa se amaraporo atandukanye bavuga ko biramutse bigiye mu nkiko nyine binyuze mu nzira n'izindi sinyurwamo kugira ngo genocide yemerwe bavuga ko nabwo bwakwitwa genocide yakorewe abahutu bivuge ngo urumva harimo ikibazo kiremereye kuko urebye ahantu habaye genocide zemewe ku isi ni mbarwa niba rero iyo mu Rwanda irimo nayo yaragezeho hagati y'abahutu n'abatutsi ibonekamo ni ukuvuga ngo ni ikibazo nyamukuru noneho kandi gishimwashimwa impande ni ikibazo kugeza iyi saha ni ukuvuga ngo ari abakera babibayemo kera byabagizeho ingaruka ari nabubu biri kubagiraho ingaruka ndetse ngiye wenda nabo duhuje ibibazo turi mu buhungiro impinduka dutekereza duharanira turwanira buri kanya nabyo biri mu bibazo bituma kwa guhuza kw'abantu kuko nta mpinduka twakora ngo uvuge ngo hari abantu babiri bagiye gukora impinduka mu gihugu aho isigeze ngo niba navuga ngo bizatanga umusaruro mwiza birasaba ngo abantu bagire gute bashyire hamwe uko gushyira hamwe rero kudindizwa n'ikibazo nyamukuru cyo ngicyo twahoze tuvuga cyamoko bivuge ngo ntushobora guhuza abantu utabanje gukemura icyo kibazo kandi hari ingero nyinshi akaba ariyo mpamvu rero dukurikije ubuzima twagiye tubamo aho twagiye tubona ibibazo byinshi haba mu Rwanda haba hanze mu buhungiro haba yewe muri mu buzima bwose bw'igihugu iki kibazo cy'amoko kiri mu biteje ibibazo nyamukuru ariko nanone ntigisobanuke cyane nkatwe tukiri batoya dushaka gufata inzira cyangwa se icyerekezo natwe cyo kujya mu murongo kugira ngo tuzane izo mpinduka abenshi ntitugisobanukiwe tukisangamo kiri mu bantu hanze kiragaragara rimwe na rimwe ariko kiziguye noneho bigatuma tutagisobanukirwa noneho n'inzira twe twagafashe yo gukemura ibibazo cyangwa se kugira uruhare rw'uburyo twakemura ibibazo biri mu Rwanda bituma niba navuga ngo tutabona uburyo twinjiramo kuko tutazi impamvu z'ibibazo tubamo nkagira ngo rero uyu munsi nicyo tugiye gusesengura ducukumbura emabure ngira ngo nagusubiza akanya murakoze cyane barigira bivuze neza nibyo koko abanyarwanda bafite ikibazo cy'amoko iyo mvuze amoko akenshi ngiye mvuga abahutu abatutsi yemwe n'abatwa nubwo rwose adakunda kuvugwa cyane ariko nge nakwibaza nti buriya harimo abantu bari birenganiramo harimo abantu babatazi nk'ubwoko bwabo aha navuga nk'abantu bavutse bagasanga ntababyeyi babo bariho bakaba barerwa n'abandi abantu baba barabaye mu miryango wenda umwe bavuga ko ari umuhutu undi ari umututsi urumva bikunze kubagora cyane ahangaha nkagira ikibazo cy'umuntu ushobora kuvuga ati ari kugenda yagera mu nzira nk'urugero ndimo nditemberera kumva umuntu arakubonye bitewe na forume yawe ukureshya ingano yawe aturiya n'umututsi undi aturiya n'umuhutu yewe sindabona wenda bavuga umutwa ariko kenshi babivugira abatwa bavugira cyane ku mvugo aho umuntu avuga cyangwa se bitewe n'ukuntu yiganirira bakavuga turiya n'umutwa ariko mu by'ukuri ntago mpamya ko abari ukuri k'umuntu kuko umuntu abafite uko yize cyangwa se uko yabwiye n'ababyeyi ati wowe uri umuhutu uri umutwa uri iki aho rero mbona ko haba umukwibeshya gusa ubwo ntibabirenga bituma umuntu arengana harimo kurenganya umuntu uti bamuhaye ubwoko atari bwo icyo kibazo rero kigonga abantu umuntu naho ageze akabona yigengesere avuga ati barambona ko ndi umuhutu cyangwa se ndi umutwa cyangwa ndi umututsi kandi atari konti ese barigira icyo kintu mu kizo mwebwe bo icyo nicyo bundi nyamukuru tugira ngo tuganireho nkuko bivuze ariko emabure reka mbanze nisegure kera tukiga muri kaminuza ibutare mu gihe cyo kwibuka abantu babaye mu Rwanda barabizi
hari ibiganiro bijya bitangwa mu biganiro bitatu byakundaga gutangwa natwe tukiriyo habagamwe cyo kuvuga ku mateka rero bavugaga kwibi bintu ariko buriya muri kaminuza ni heza abanyeshuri barisanzura baravugaga bati mwisanzure buri muntu wese avuga uko abyumva nkuko abivuze uti yumvise umuhutu wumva iki yumvise umututsi wumva iki abantu rwose bakisanzura nyine bitari ibi byacu akavuga uko abitekereza kuburyo mbega kubwira ati ngewe mpuye n'umuntu mu nzira kugira ngo menye ko ari uyu nabibwirwa na gutya na gutya cyangwa se umuntu umubonye ameze gutya ubwo mpita mvuga ko ari umuhutu ari umututsi se cyangwa ari umuntu aho nahambere reka aho ni mu gihugu nitujye kurondora byinshi reka tuze noneho muri opposition opposition niyo yakagombye kuba idakoresha icyo kintu kuko mu byukuri igihe turimo cyanone na muri ya Rwanda dushaka kubamo tugendeye ku mateka n'ibyarubayemo simpamya ko hari umuntu waba uri hano wifuza ngo ashaka ko ngo Rwanda zarubamo ari umuntu twenyine ngo yongere agende ngo avuge ngo abahutu dutegeke ngo abatutsi dutegeke ngo abatwa dutegeke ngo igihugu ngo dushaka ko ngo gitegekwa ngo n'abanyiginya ngo gitegekwa ngo nabega ngo gitegekwa ngo nibiki byose ibyo byose ni ikibazo wenda ni politike nyine politike cyangwa se amashyaka nta abantu bishyira hamwe kugira ngo bagire kuki bagire ku butegetsi ariko se mu byukuri ibyo bintu birakwiye ku isi ya none tuvuga ngo reka twishyira hamwe turi abahutu tubone uko tuyobora u Rwanda twishyira hamwe turi abatutsi tubone uko tuyobora u Rwanda nibyo tuvuga tuti ibyo bintu niko byagiye biba nyine guhera kera niho rero navugaga nti bantu mudukurikiye u Rwanda niba dushaka ko ruba amahoro twishaka kusubiza kugenda turugaranzura turusubiza hiryiriye uzajya wumva amadiskuru bamwe bakuvuga ngo ku gihe ngo cyacu ngo nibwo ngo u Rwanda rwari rufite amahoro ngo abanaba bari bameze neza ngo abanaba bari bameze neza ngo nta wicaga undi ngo umuntu ngo yaragendaga yagera ahantu ngo bakamucumbikira akumva ko noneho n'ubu ngubu ngo byaba byiza ari gusubira nka cyagiye cyo ku ngoma ya runaka ukumva abandi baravuga ngo u Rwanda ngo rwari u Rwanda ngo rubaye u Rwanda ngo nyuma ya 94 ngo mbere ngo ntirwari u Rwanda bivuge ngo mu gihe abandi barutegeka gatari we avuga ko rutari iki rutari u Rwanda noneho rero muri opposition nta ni Rwanda dufite urwo dufite ni rwarundi muri rajari twita u Rwanda rutubamo turi kurwana no kubona u Rwanda rugira gute tubamo tuzabamo aho rero niho nakubwiye nti opposition rero ishaka kuvuga ngo iragarura ibyahozeho amva muravunikira ubusa mbabwire ko mwa opposition mwe rwose pe niba munafite na Mose w'abahutu uzabageza i Rwanda simbi hamwe namwe hari ibyo mubona Mose w'abatutsi ngo uzageza abantu i Rwanda Mose w'abanyiginya Mose w'abanyenduga Mose w'abakiga wowe ntazagera Kanani tugira aho ngaho muri opposition tukavuga no kuri ayo moko mu busesenguzi bwanyu mubona tutaragera wenda no kumwishwa ku mwanzuro ariko ari cyo wababwira kugira ngo umwanya wacu ukomeze ubuhari kubera yuko niba bagumya kugenda umwe ashaka gukora ke kantu kihariye ntabikukuzuzanya aho ngaho bizatuma bagumya badindira kandi uri mu gihugu waza wafite uko akomba gukora bitene na strategy yiwe ese nta kuntu bazakora byibuze niba ari abahutu abatutsi bakagira ukuntu bakora bakubaka ibyabo buri tsinda ariko bakagira ikindi kintu wenda bahurizaho bakaba bakubaka ikintu kimwe nibyo byandi nakubwiye ngo amoko yacu ari mu buryarya ari mu buryarya afitwe n'abantu babikoze mu mushinga kuko akinishwa atari uko ari amoko akenewe ahubwo akinishwa kugira ngo agere kuki ku ntebe y'ubutegetsi kuri ya mbere y'ubutegetsi abo bantu banayakinisha aribo b'abanyepolitike niyo bagezeho nyine baseriva cyangwa se bafasha ba bandi bo mwayo moko babegereye kugira ngo babugumane atari uko bakunze iki amoko kuko nakubona mu murongo umukura muri ya mbehe yagezemo muri bya biryarimo araguhitana atitaye ku bwoko
nabona undi muntu wa mu bundi bwo kwamufasha gukina umukino we muri cya kibuga arimo kugira ngo ikipe ikomeze iganye itsinde aramurokirita usanga nabayeho neza kurusha abandi bo muri ya moko ye aha aho tukiraho ngaho naho usanga abantu benshi nk'abana baba bararizwe n'abandi bantu batarabasha kubona ababyeyi babo genda avuga cyane ku rubyiruko hari urubyiruko rwinshi rutaza ababyeyi babo ariko bakaba barikiwe ngo abahutu cyangwa se abatutsi bitewe n'inyungu z'ababarezi reka ko araho byavuye kuko umuntu aravuga ati ubwo ari abatutsi bari ku ngoma reka umuhungu nitoragwe cyangwa se umwana nirereye mwite ko amushyiramo iyo doroje ati uri umututsi ngo nuko nyine ugomba kuburiye gutyo gutyo nkaba ariyo mpamvu ugana urubyiruko rero hari igihe wawitirira uzi ko ubwo bwoko bavuga bakubwiye ari bwatari nabwo nabyo birashoboka ati ngende umututsi ariko rero matari umututsi bo ubundi muri makeya niho narindi nyine nibyo nkubwiye nyine harimo kwibeshya kwinshi kwibeshya ari nako ko kwibeshya kwinshi gutuma hari abantu bashobora kwinjizwa muri bya bintu biri kubakwa batabyisangamo batanabishaka ariko kuko iyi sari kwiteye nyine ukabibamo utabirimo bivuge ngo nta n'umusaruro bizagera bizagutangaza ari nayo mpamvu nyine nakubwiye nti byabaye ngombwa ko kwinjira mu ibi bibazo twahuye nabyo tutabikekaga ngo abantu babisobanukirwe uzasanga abantu bari nko muri opposition dufate nk'urugero nko mu mahuriro abantu tubamo mu nama runaka saha ya miryango ya mashyaka wenda abazajya abo nzavuga suko aricyo kiba cyanzinduye nuko izingero dutanga cyane twebwe twibwirira iki abajene nabakuze baranabiturusha bituvuga ariko twebwe icyo tugiye kubarusha twarabibonye ibibarimo ariko noneho akarusho nuko twitushaka no kubivuga kugira ngo nibura generasiyo yo hasi yisanze mu bibazo byigiraho ingaruka kandi babirimo tubashe kubivamo mu mahoro kandi kigabo uko nifuza ko twifuza ko wenda ngende no kuri rajara atari ngegenyene nibura hakwiye impinduka nshya itari kuvuga ngo nihutu tutsi ngo ni ngo niki niki yewe nibya cyami na republika nge nabyo mbona biteye iseseme abantu bakwiye no gushaka ikindi kintu akaba ikindi kintu kitari cyane yego bagatekereza ariko tugomba gutekereza kandi nta handi ibyo bitekerezo bishya bizava usibye mu bantu bashya kuko cyane ifite amateka atari meza iwacu ikurwana republika uyu munsi bavuga ngo ni republika nayo si meza kuki tugomba guhora twizimba muri republika kuki tugomba guhora twizimba muri cyane politike nemera niyo mpamvu hari amashyaka ni mpamvu hari ibitekerezo nge ntabara muri politique fitirindi zina mbyita politique nemera ni politique iri guharanira ko umuntu wari we wese atera imbere kimwe nkundi iyo niyo politique nshyigikiye iyo politique rero ni nayo mvuga ngo hakenewe impinduka ziganisha ku iyo politique niho navugaga nti umuntu uri gukina politike ngo yo kugarura abahutu umuntu uri gukina politike yo kuzana abatutsi umuntu uri kuzana iy'abatwa umuntu uri kuzana iy'abanyenduga umuntu uri kuzana iy'abakina ibiki byose iyo ntabwo ikiri politike iyo nge sinyibara nka politike ni ikindi kintu urimo ni nayo mpamvu ntazagushyigikira hari n'igihe nibyo natangiye mvuga nti twe muri nemera ko niba navuga ngo bwa burenganzira bwo kuba mu matsinda runaka ya demokarasi abantu bo kwishyiramwe bakaba mu itsinda runaka genda byemera rwose ariko yaba babyemeraga noneho ngo dutekereze u Rwanda ni rw'igitekerezo cyaza yigishyashya ba bantu kira babanisha neza badashaka iki ubutegetsi rero emabure ni nayo mpamvu ibi tuvuga hano turakangurira ba bantu babajene aribo navuze ngo nibo bafite vora yo gutegura u Rwanda rushya
yo gutegura impinduka nshya, ariko iyo mpinduka nshya igomba kuza nyine ari nshya kandi ifite n'ibitekerezo bishya. Ntabwo impinduka dushaka ari yo kugarura ibyahozeho. Iyo tuzayirwanya kugeza ku wa nyuma, nta cyiza tubona bose n'abatwumva bamenye ngo nta cyiza twabonyemo cyagiriye Abanyarwanda. Ibi byose babayemo, yaba ari Cyami, yaba ari Nyiginya, yaba ari Yega, yaba ari Kiga, yaba ari Nduga, yaba ari iki, aka kanya ko zisesengura nta cyiza wakwerekana ati dore icyiza yazanye. Yego, hejuru y'imirambo y'abantu wabara hirya utabara, utazi ibyo twabonye n'amaso ibyo twagize gute, hakenewe iki? Impinduka nshya. Niyo mpamvu rero mvuga ngo turabwira iki abashyashya. Nge rero mvugisha ukuri ko ugiye mu ibyo byo kuvuga ngo reka ngo twigishe abantu, ariko wenda tugize amahirwe muri Rajari abashya nyine, nkuko tubyita nyine Rassemblement des Jeunes pour l'Avenir du Rwanda, reka nani mpamvu yo kubihisha abashya. Abashya tugategura impinduka nshya y'ibitekerezo bishya. Ngaho ho bintu bigize gute biri uko tubona wenda impinduka nshya yindi ishobora kuboneka itagendeye ku byo kuvuga ngo abahutu ngo tujyemo kugira ngo twigwize ngo tugabane imyanya, ngo abatutsi, ngo abatwa, ngo abaki, ngo abake, abanyendugaba, ibyo bintu bikarangira. So naho rero navugaga nti ubwo hari urubyiruko babajene nabasabaga ngo nimucanire ubwonko ibyo bita gushyushya ubwonko, mutekereze ikindi kintu kigize gute gishyashya. Gishyashya kitaribi dukine politike yo kuvuga ngo ni iyihe sisiteme, ni ubuhe buryo bwiza abantu bose bagira gute, bagira agaciro kangana, haba imbere y'amategeko, haba imbere y'ibyiza by'igihugu, haba muri buri kimwe cyose, umuntu we akagira gute akinanirwa ku buryo umushinga wose uri butekereze gumva wawugeraho nta nzitizi igutambamiye, usibye iki? Wowe ubwawe. Iyo niyo nama rero Mabure, nagusubiza akanya. Urakoze cyane Barigira, ya ku nama nziza uhaye urubyiruko. Yemwe si n'urubyiruko gusa, buriya hari n'abandi baba babyumviyemo, cyane cyane nk'aba extremiste twagumye kuvuga, kuko nubwo wenda waba uri umuheza nguni hari agasigara, nge niko mbibara agasigaye ako ngaho kubyo bari keza. Nanjye nongera nti urubyiruko rero ni mwejo hanyu heza, nimwe mugomba kuwashakisha. Nababwira nti mugerageze politike y'amoko rwose mwere kuyijandikamo nk'uko twagumye kubivuga, ntaho yazakugeza, ahubwo gira ko ushoboye kose utere imbere. Ndabizi neza ko hari abakurera, hari abagufinansa kuri buri cyose, icyo gihe gufinansa ariko kujyana muri politiki y'amoko ujye umwumva, ariko nanone ugire indi reserve yawe ku ruhande. Simvuze ko uzagenda ukanga kubyumva kuko ugomba kubaha, nta nubwo ibi bintu ugira ukuntu igireje joma yawe, kuko ejo hazaza niwe ugomba kwagiramo uruhare. Bikaba ariyo rero ariyo nama twabagira, kandi twifuza yuko mujya mukurikirana ibiganiro hirya no hino ku macana atandukanye, habaho inama nyinshi zitandukanye. Nkasaba n'abasaza rero, navuga abana bafite inararibonye muri ibi bintu by'amoko, si ukuvuga ko bagumya gutsimbarara ku byabo, ahubwo mugerageze abadafite iyo buheza nguni, mugerageze muyegere urubyiruko, murwereke ejo heza habo, kuko ntabwo navuga ko bose ari abasaza bose bafite iyo ngengabitekerezo, reka ariko mnabyita, ahubwo abatabifite bagerageze basange urubyiruko, barushishikarize kuva muri ibyo bintu by'amoko, barushishikarize gukunda umurimo, gukunda ikintu cyazabateza imbere, kuko ejo hacu niho hantu hagoye, kuko ejo bundi muzamwagiye mwe mwabasaza mwe, twe tuzahora turi mu bintu byo kuriha ibyo mwakoze tutanabizi rimwe na rimwe. Nkaba mwifuza ko rwose urubyiruko mutwumva, mwumva ku ndangagaciro, mugerageze mwumvize impanuro muhawe n'abantu batari aba extremiste, kuko mwese zose mubyumva ariko mugire jijuma yanyu. Ndabaramukije mwese abateze amatwi iki kiganiro ku bwiyunge nyakuri
kandi mbifurije amahoro. Turakomeza kuganira dushaka umuti ndetse n'urukingo by'indwara y'ironda koko n'ivanguramoko mu Banyarwanda. Mbibutse ko mu gice cya mbere twumvise ubuhamya ku mateka y'amoko y'Abahutu, Abatutsi n'Abatwa, ndetse nabasobanuriye icyo ironda koko n'ivanguramoko bivuga mu buryo bw'amategeko n'uko bishyirwa mu bikorwa n'inzego za leta ndetse na bamwe mu Banyarwanda. Mu gice cya kabiri nasobanuye uko amoko y'Abahutu, Abatutsi n'Abatwa yakoreshejwe n'abanyepolitiki mu gutanya, guteranya no gusumbanya Abanyarwanda. Noneho ntanga ibitekerezo ku muti n'urukingo twakoresha kugira ngo dukire indwara y'ironda koko n'ivanguramoko kandi ntituzongere kuyirwara. Icyo gihe navuze ko muri uyu mushinga nasanze ayo moko ari aya politiki, kubera iyo mpamvu buri Munyarwanda wese akaba akwiye kugira icyo yigomwa kugira ngo ayo moko ave muri politiki kandi nayo tuyavanemo politiki, kuko aribwo ironda koko n'ivanguramoko yacika burundu. Mu gice cya gatatu nabagejejeho ubuhamya bwanjye bwerekana ko nta gitandukanya Abahutu, Abatutsi n'Abatwa uretse politiki. Ntanga ndetse ibimenyetso bigaragaza ko amoko yabo ari aya politiki, kandi nibutsa ko bose bahuje buri bwoko gakondo bw'umuco w'Abanyarwanda: Abasinga, Abasindi, Abazigaba, Abagesera, Abanyiginya, Abega, Ababanda, Abacyaba, Abungura, Abashambo, Abatsobe, Abakono, Abaha, Abashingwe, Abanyakarama, Abasita, Abongera, Abeningwe n'ayandi. Mu gice cya kabiri navuze ko urukingo rumwe rureba abanyepolitiki, nsobanura ko bakwiye kurekura inzego za leta zose zirebana n'ubutabera, uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'ubwiyunge nyakuri, maze zikayoborwa na sosiyete sivili yigenga, ariya moko akava muri politiki kandi nayo akavanwamo politiki. Kugira ngo ibyo bishoboke, Abanyarwanda bagize umuryango wa sosiyete sivili nabo bakwiye gufata urundi rukingo, bakiyemeza kutajya mu mashyaka ya politiki kugira ngo bagire ubwigenge bwuzuye. Ibyo byose nibyo byatumye guhera mu mwaka w'2014 ntangira gutangaza inyandiko n'ibiganiro binyuranye nkangurira Abanyarwanda guhindura imyumvire muri ayo ngirwamoko kugira ngo dushake umuti n'urukingo by'iryo vangura twakorewe. Muri ibyo biganiro harimo ibyo nise "Nitwibohore ingoyi y'ingengabitekerezo z'amoko ya politiki", cya kabiri "Rwanda igihugu kiramutse kiyobowe n'amoko ya politiki nticyagendera ku mategeko". Muri icyo kiganiro nasubizaga abifuza ko ngo bazagabana ubutegetsi hakurikijwe ingirwamoko Hututsi twa. Ikiganiro cya gatatu "Rwanda imbaga y'inyabutatu ifungiwemo inzirakarengane z'amoko ya politiki". Icya kane "Ingabo z'amashyaka n'iz'amoko ya politiki ntizatuma igihugu kigendera ku mategeko". Icya gatanu "Nidushake umuti n'urukingo by'ironda koko n'ivanguramoko mu Banyarwanda". Icyo kiganiro cya gatanu kirimo ibice bitanu. Icya gatandatu "Politiki mpuza Abanyarwanda mu mpinduka izakemura burundu ikibazo cy'impunzi". Muri icyo kiganiro mvuga ko kurangiza ikibazo Hututsi twa bizarangiza icy'ubuhunzi. Icya karindwi "Inzirakarengane za politiki inyurwamoko zifungiye mu Nyabutatu Nyarwanda nizirekurwe". Icya munani "La médiation et la justice réparatrice pour la résolution du conflit ethnique rwandais". Mu Kinyarwanda bivuze "Ubutabera mpuzabantu n'ubutabera nungabantu mu gukemura ikibazo cy'amoko y'Abanyarwanda". Guhera mu minsi yashize bamwe mu bagize urubyiruko nabo barakangutse. Ndabona ibyo narose ntangiye kuyibona. Bamwe bagira bati "Amoko on s'en fout", ni ukuvuga mu Kinyarwanda "Amoko ntacyo atubwiye". Abandi bati "Amoko ni fake", ni ukuvuga mu Kinyarwanda ko amoko ari ibinyoma. Abandi bati
amoko na madayimoni ubwo baba bavuga imoko nyine y'abahutu abatutsi n'abatwa none babarinzi bagereza inyabutatu banteye imijugujugu yabayobeye bamwe ngitse ngo bari bazi ko bazongera gukoresha ayongirwa moko bafata ubutegetsi ubutegetsi bushingiye kuri ibyo binyoma ntabwo bazongera kubona kuko ari ubutegetsi bw'abahutu ari n'ubw'abatutsi bwose bwaheje abatwa ndetse kunga no kubanisha abanyarwanda bose neza mu gihugu cy'u Rwanda birabonanira ikibazo cy'ubunzi kirabigaragaza icyo kizamini rero abo bategetsi bacu baragitsinzwe politiki impuza abanyarwanda yarabananiye nibabyemere iyo politiki yo kunga abanyarwanda bayiri kure kugira ngo iyoborwe n'abadakora politiki igamije ubutegetsi bw'igihugu uretse n'urubyiruko mu gushaka ukuri ku byerekeranye n'ayongirwamoko ya politiki y'inyabutatu bamwe mu bahanga mu mateka nabo barahagurutse kuko batangiye kuyasubiramo mu bushakashatsi bwabo bamaze kwemeza ko ibice bya hututsi twa byahoze ari ibyiciro by'ubudehe bityo na mbere y'uko abakoloni baza mu Rwanda izo nyito zikaba zarakoreshwaga mu buryo bwa politiki abo bahanga mu mateka basanze ayongirwamoko yarabanjirijwe n'amoko nyakuri gakondo yo mu muco karande w'abanyarwanda ubushakashatsi bw'abo bahanga mu mateka n'ubwo uyu mushinga w'ubwiyunge nyakuri burahurira ku kintu kimwe ututsi twa byagizwe amoko kubera impamvu za politiki bityo rero ni inyirwamoko ya politiki kubera iyo mpamvu abashaka gutsimbarara kuri iyo nyito yuko yaba ngo ari amoko bajyinibura bavuga ko ari amoko ya politiki mbere y'uko acibwa burundu ibyo byose birerekana ko nyirwamoko ututsi twa mu minsi iri imbere agiye guta agaciro cyane ku babyiruka ubu ku buryo amoko yacu gakondo agiye gusubirana agaciro kayo yari afite imbere y'uko agatakaza kubera inyungu z'abanyepolitiki nibyo nigeze gusa nuhanura mu kiganiro nise nitwibohore ingoyi y'ingengabitekerezo z'amoko ya politiki none ndabona bigiye kuba ndetse mu buryo bwihuse kurusha uko nabitekerezaga ndi umuhuza ariko ntabwo ndi umuhanuzi hari umunyarwanda ufite imyaka irenga 60 umwana muto yabajije itandukanyirizo riri hagati y'igiswe amoko y'abahutu abatutsi n'abatwa na ya yandi yo mu muco gakondo noneho abuze igisubizo amuha amubwira ko ngo agiye kubanza kureba mu bitabo bishoboka bite ko umunyarwanda w'imyaka irenga 60 yaba atazi igitandukanya ubwo bwoko bubiri bw'amoko ibyo nibyo bigaragaza ko muri hututsi twa harimo urujijo niba abakuze tudashobora gusobanurira abato ibyayo moko kugi twababwira ko ngo ari abahutu abatutsi n'abatwa natwe tutazi ibyayo kugi twakomeza kwemera ko ngo hututsi twa ari amoko tudashobora no gusobanura impamvu kuvuga ngo ababyeyi banjye barambwiye ngo ibyo birahagije koko muri iki gihe ku bantu bize ndetse bamwe baragize muri za kaminuza kuva mu mwaka w'2014 mu biganiro n'inyandiko ntangaza mbwira abanyarwanda ko bagomba gusohoka muri gereza y'Inyabutatu ndetse n'abayobozi bayo kureka gukomeza kubafungira ubusa no kuboha abakiri bato babacengezamo ingengabitekerezo za politiki y'iyo Nyabutatu ntabwo ari urubyiruko rugomba guhinduka ni mwebwe abanyarwanda mukuze mugomba guhinduka ni mwemere urubyiruko rubahindure mureke ibitekerezo byanyu bishaje bishingiye kungirwamo ku hututsi twa byarimbuye imbaga y'abanyarwanda ni muyoboke ibitekerezo bishya bizuba ku Rwanda ruzima ruzira itsemba abantu mu nyigisho n'impanuro ziri mu nyandiko n'ibiganiro navuze sobanuramo ko ayongirwamo ku hututsi twa ari amoko ya politiki ndetse nkagira inama abanyarwanda yo gusohoka muri iyo gereza ya politiki y'Inyabutatu hakiri kare itarabasenyukiraho abanyarwanda kazi abanyarwanda bavandimwe maze kubona ko bamwe bakomeje kunangira banga kumva ko iyo gereza ya politiki ivangura abanyarwanda kandi yashenye ubumwe n'ubumuntu bwabo bakaba batabona ko impinduramatwara n'imyumvire mishya yatangiye gushyirwa mu bikorwa nkurikije inama ntangaza
zo kwibohora ingengabitekerezo zayongirwamoko no kureka gukomeza kuboha abakiri bato mu binyoma by'uko ngo hututsi twa ari amoko nyamara ntawe ushobora gusobanura inkomoko yayo n'ibiyatandukanya maze kubona ko guhera mu minsi yashize abagize urwo rubyiruko bayobowe n'Imana batangiye kwibohora amanywava batubarira ijoro baraye ku mugaragaro bashyize umuntu imbere y'ubunyarwanda kandi baharanira ubumwe bwabo nk'uko nabivuze haruguru bamwe ndetse bakaba bagezaho bemeza ko hututsi twa ari amadayimoni murumva ko ibintu bikomeye biragaragara ko indi mpinduramatwara yatangiye impindura myumvire ikomeje umurego nongeye rero nanjye kubakangurira gusohoka muri iyo gereza ya politiki y'inyabutatu kugira ngo mubone ubwisanzure kuko muri nzira karengane zayifungiwemo mu buryo bunyuranyije n'amategeko arengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu abazahitamo gukomeza kwigumamo bumvira abayobozi bayo urwo rubyiruko ruzayibasenyeraho bose ndabwira kandi abayobozi b'iyo gereza abarinzi n'abandi bakozi bayo kimwe n'abacuzi b'ingengabitekerezo zayo moko ya politiki ututsi twa ndetse n'abayacuruza gusezera kuri iyo mirimo mu buryo bwihuse mbere y'uko ubutabera bushya bwigenga urwo rubyiruko ruzashyiraho rubakurikiranaho ibyaha byo gutanya guteranya gusumbanya no kuboha abanyarwanda ntimuzavuge ko ntababuriye narangiza nshimira cyane urubyiruko rukomeje kwibohora no kwanga kubahwa n'ibinyoma by'ivangura abanyarwanda kugira ngo ruzashobore kutugeza ku bumwe n'ubwiyunge nyakuri ndetse n'ubwigenge bwuzuye nimukataze muri ibyo bikorwa byiza bya politiki nshya yo guhuza abanyarwanda Imana ikomeze ibafashemo ibibazo bidasanzwe bikemurwa n'umuti udasanzwe kandi impinduka nziza ikorwa n'ibitekerezo bishya mugira amahoro mu bwisanzure Vive la liberté pour l'indépendance de tous les Rwandais.